Izina Jean de Dieu. Umuntu wa mbere wiswe Jean de Dieu yari yaravutse mu mwaka w'1495, aho yavukiye mu gihugu cya Portugal. Uyu nguyu yari yaravukiye mu muryango ukennye cyane. Kuva icyo gihe rero, Jean de Dieu bikaba byarahise bisobanura Imana igira ibambe. Jean de Dieu akunda kumva vuba ikintu cyose abwiwe, ikintu cyose ahita acyumva kandi agahita agira n'ishyaka ryo kugira icyo agisubizaho. Akunda gukora ibintu bye vuba, ntabwo akunda yuko ikintu agiye gukora kimara igihe kirekire. Mu gihe abantu benshi kumenyera ubuzima bushya bikunze kubagora, nyamara Jean de Dieu we ni umuntu uzi kwakira ubuzima vuba cyane, kuko usanga ikintu cyose nubwo cyaba kigoranye, ahantu hose yaba agiye kuba nubwo haba hagoranye cyane, nyamara we kuhakira ari ibintu bimworohera. Akunze kurangwa no gushaka gushimisha bagenzi be, agakunda kwigarurira abo bari kumwe, akabagira inshuti ze cyane, maze bikarangira bose bamenyeranye. Abantu bitwa Jean de Dieu barikunda cyane, ariko kandi n'abanyampuhwe. Biragoye yuko uzamubwira ikibazo ufite hanyuma rwose agifitiye ubushobozi ntagikemure. Iyo agiye gutoranya uwo bazakundana, ararobanura ku rwego rukomeye. Muri make, aba yifuza umukobwa uteye uko akunda, ku buryo imbere ye ashobora kumubona nk'aho nta nenge n'imwe afite. Mu rukundo, rimwe na rimwe hari igihe aba indahemuka, ariko kandi arababara cyane iyo yakoshereje umuntu yishimira. Ibi ngibi rero bikaba bikunze gutuma abakunzi bose ba Jean de Dieu bakunze kubaba hafi, kugira ngo bataba bagwa mu makosa amwe n'amwe yo gutuma urukundo rwabo rutagenda neza. Abitwa ba Jean de Dieu kandi bakunda ibijyanye n'imirimo y'ubucuruzi, bagakunda ibintu bituma bavuga cyangwa se bahura n'abantu benshi, akaba ari nayo mpamvu uzasanga bakunda kujya mu biganiro mpaka ku ngingo runaka, kandi ugasanga barimo gutanga ibitekerezo byinshi cyane. Rimwe na rimwe umuntu utamuzi ashobora gutekereza yuko yiyemera, ariko buriya muri we imbere niwe ubizi, ari n'igihe ajyaho umunyantege nkeya cyane. Mu bintu byose bakunze gukora harimo nko guhanga udushya, bakaba kandi ari abantu bakunda kuvumbura cyane, ku buryo iyo abonye ikintu ntagisobanukirwe usanga afite amatsiko yo kumenya byinshi birenze cyane ku byo yari yeretswe cyangwa se.